Wari uzi ko ikiganiro cya Radiyo Rwanda. Biratangaje kubona aho umuntu yicara ubwe nta no gutekereza, ugasanga agiye ku mbuga nkoranyambaga yambaye ubusa. Ni gute twisanze aha hantu? Umuntu w'umugabo ufite ubwenge butekereza, ugasanga ari gufana APR, imodoka iri imbere ni iya Rayon Sports, amabara ya Rayon y'umweru n'ubururu. Ibaze ko nayo ikibwo yayifana. Uri umugabo, urubatse, ufite ibitekerezo bizima, usanga ufana iyindi kipe mu Rwanda atari Rayon. Ibaze ko n'umuntu yicara ubwo ukivuga ufite ubwenge, ugasanga ari gufana Rayon, naho wowe uraho urasamye ngo uri gufana APR, wararindagiye, dore ko ubwenge wabutaye ukabucurika aho kubucurangura. Ubwenge buzima ufite butekereza ahagana mu mwaka w'2016 mbere y'ivuka rya Yezu, ibaze ko nawe icyo gihe iyo yaba Rayon iriho ari we wafanye. Nawe uraho uri umugabo, urubatse, nta bwenge ufite, fana Rayon, fana Rayon mwana.